Ariko Kubura ikanzu isubona imwe. Ye mwana, nese sha, mugiye kujya muza no mu kibondara sha? Hari igisimba ubonye? Mbese ni ikibazo? Ye. Ibyo ni ikibazo kuba tuje aho urara? Ariko rero uziko mukabya sha. Guteze? Njye mfite ahantu nakirira abantu, ntabwo wakomanga hariya ngo mujye mukingurira hariya. Kuba nje hano mbwira, ni ikihe kibazo kibiri? Ariko se ni gute bitari ikibazo ahubwo? Ntabwo ndi umuntu se? Ariko mwabana rero, wenda bashobora kuba barabaroze simbimenye, ariko murakabije. Gukabya gute? Mbwira nyine. Njye ntabwo ndi umunyeshuri mugenzi wanyu. Erega barakuduhaye ngo tuyobore. Ariko ibi ni iki njye? Gusa ugira ngo tujye kubwira nde? Baba bampaye ngo mbabare mu cyumba iwanjye. Yemwa, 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 ariko rero reka mbabwire ikintu kimwe ngewe. Ariko mushaka ko ngiye nzegura? Uzegura gute se? Twese ni gute wowe winjira mu nzu wanjye aho kujya aho nakirira abantu, ukaza iwanjye mu cyumba? Aho wakirana se handitse reception? Ariko ibi ni iki? Kuba nje hano hari ikibazo kibiri mu mbwira. Ni gute bikeneye ikibazo uzi ahubwo? Ahubwo se ni gute ikibazo? Ariko uzi imyaka ufite? Yinyibutsa n'ubu. Cyangwa warayibagiwe? Nyibutsa nyine nk'aho wabyaye. Yego, ntabwo nakubyaye mwana wawe, ariko Umwana wanjye. Ariko se si umwana wanjye se? Ugiye Nkore? kubyara wowe, uzi ukuntu papa wanjye ari umukire? Ariko ibi ni iki? Mwacu ari abakire. Ariko kuki umuntu ata amafaranga baswa? Warahaze. Ariko Warahaze ku buryo utangiye kuvuga ngo mwana we. Ariko ibi ni Eh, nkore ku rutsinga ubone ibikubaho. Ariko se ntabwo uri umwana wanjye sha? Gute gute? Ese nkubyaye sha? Kuba barakumpaye ngo nyobore ntabwo bivuze ko ndi umwana wawe. Ariko rero buriya hari ikintu kimwe ugomba gusobanukirwa. Ni ikihe? Ikihe? Ese nkubona nzabaho ne sha? Ahubwo se ni gute wabaho? Nkubona abakobwa bose muri iki kigo nzabakwira? Wabaho gute utadufite? Nyine abakobwa bose muri iki kigo nzabakwira. Abandi siko nubwo bagira benshi mbuba. Ejo bundi haje na bene wanyu. Ngo bene wacu ntabwo mubindeba ariko. Ariko se njye ndi imfizi basi? Ndi uwawe, ni njye uri mu nshingano zawe. Uruwasiko. Ndi mu nshingano. Uruwasiko. Aha. Uruwasiko na nyoko sha. Ndi uwa papa mu nshingano zo kumubyara, ariko ndi uwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Bukurera. Ese ko numva wakuze, ko numva watangiye Wowe ukorera? kuva umutwe? Yewe nca ndagira ngo Nakubwiye mpamagare ndebe ibikubaho, ko numva wagira ngo wahaze amafaranga y'ababyeyi bacu. Wenda tujya kurira, tujya guhamagara, ha ninde wapfuye? Ahubwo se ko numva nyine wabigize intambara, ninde wapfuye? Bundi vuga nawe nkubaze, ninde wapfuye? Urumva, ibaze Urumva iki? Ibaze ko tutajya gushwana ku munota wa mbere. Nta kintu turi gupfa ariko. Ariko Ariko ndi kubona wabigize intambara, wabigize Oya, nta big ntambara deal. ihari, ntabwo turi muri Irani, aha turi ku ishuri. Aha. Ko amaraso ubwo utangiye kubigira muri Irani? Oya, na Irani erega urumva muri Irani hari ibisasu. Turanabasengera cyane kugira ngo Imana igire ukuntu iborohereza. Ujye basengera wenyine, njye Ariko ntakiri. mujya muri aya makuru? Amakuru y'iki se? Amakuru y'ukuntu ibintu byihagaze aha hanze. Agezweho, amakuru arebwa n'abasaza nkanjye. Ariko ibi ni ikibaho, ahubwo mudashaka gukora ubundi bimeze bite? Ariko se uradukoza ku ngufu nkande? Kamuri Uri inkumi. shisha kibondo, uri iki? Ariko ibi ni Uri kudukoza ku ngufu? Mugomba gukura. Gute wowe? Mukamenya ngo hanze habyifashe bite. Ugiye kunkuzama? Aho ariko mujye mukura. Urabona none ndi gukambakamba. Ariko noneho reka twihutishe wenda gahunda. Yego. Numva njye kuruhuka. Niko se mukobwa jana? Nanjye nyinshi kureba umukobwa jana ni 100. Ariko reka ujye mbubaha, muri abana banjye ko ndabubaha. Bande mu buryo buhewe ndi uwawe? Ariko reka, kubera iki mufite amahane mw'abana mu bundi? Ni amahane nayo ariko. Uzi umukobwa jana icyo bisobanura? Ndakubaza ahubwo wowe, mukobwa jana ni ibiki? Buke wenda n'ubumenyi bukeya iyo umbwira gutyo. Ubumenyi bukeya se mushinzwe iki? Ariko ibi ni iki? Ushinzwe kuduha ubumenyi, kuko nicyo ababyeyi bacu batwereka. Umukobwa jana bivuze iki? Umukobwa jana uba ibisingizo urabizi? Ntabyo nzi. Okay. Ese Ibisingizo. ko numva ushaka kungira uwa kera? Ariko Ngende reka ubu. nkwigishe mwa. Wapi. Reka nkwigishe. Ngende ubu ushaka kungira uwa kera. Kamwigisha. Wapi. Ibisingizo n'ibisigirizo ni ibintu Ntabwo nshaka kubimenya. Ariko ibi ni iki? Wikirirwa ujya kure pe. Kandi ushobora kumenya impamvu mwise umukobwa jana. Bireke, gumana abo ba mukobwa 100, ba mukobwa 500. Ngaho mbwira iki kugenza turebe none. Icy'ingenzi ni iki se? Ubu urabona ari iki? Ni iki kugenza ariko njyewe buriya ndananiwe pe. Kubona niwe ndabyumva. Wahise reka tujye muri salo basi. Sibyo? Ngwino ko tujya muri salon. Ntabwo bikunda. Ntabwo bikunda? Iyo mba ngushaka mba naguhamagaye muri salon. Eh, uvuze ngo ushaka mu cyumba? Ese niki utari kwibwira ubundi? Uri umwana, uri umuki? Wowe uri umwana mu mutwe wo kubwirizaga ibiki n'ibiki? Mwese mwakoze inama. Ndabona ubundi wakujije umutwe. Nta mutwe, nta mutwe. Ndabona wakujije ubundi, urarwaye. Njye ndi muzima. Ntabwo uri muzima. Nabayobora ntege rwaye. Ntabwo uri muzima Ariko pe. ariko ni iki? Njyewe Ntabwo uri muzima. Ahubwo reka nkubwire, nkuhaye gasopo. Ariko shaka kuva ryarimo agasopo sha. Next week ninza Bizagenda bite? Mvuze subiramo. Ariko Subiramo ibyo nkubwiye mvuze. Ariko yemwe ba Mvuze. Yemwe ba. Arimo ate? Ariko Ndahamagara. reka tuvugane gato nyine. Ndahamagara. Uhamagara, ariko ubundi Ndahamagara. Ufite Nawe telefone? uramuzi window. Ufite telefone mu kigo hano? Window. Ufite telefone? Aho nyine ko asubira kureba wowe yawe nyifasha byakwanga. Ariko ushaka gufata telefone yanjye kuva Kandi ko ryari? nahamagara kandi mpamagara byaba bibi. Fata telefone yanjye kuva ryari? Eh. Nikore. Reka banze muhe gasopo, sinje ubu ngubu bikaba byanze. Ibiki byanze? Ntabwo biri. Singuhanuye wowe? Umpanuye nkande? Yego pasita. Nta pasiteri uri hano, genda umurezi wanyu, uranyumva neza? Umurezi w'umuhanuzi. Nta muhanuzi uri hano. Reka banze umubwire. Yewe. Siga mvugiramo, siga mvugiramo. Ndaje biranze, ariko next week ningaruka uzahita wibwiriza icyo gukora. Ese ushaka iki ngiki? Turi kumvikana? Ushaka iki? Uri umuntu mukuru, ntabwo uri uruhinja mubwiriza ngo ABCD. Ushaka iki? Ah ah. Ese ushaka, ufite imyaka ingahe? Iyo mfite ntabwo bikureba. Twese turakuze, urakuze, ndakuze. Ariko ibi- Niyo yaraba mfite 18, mfite 18, yego. Ye? Ariko nyine imyaka mfite inyemerera gutandukanya ikibi n'ikiza. Eh. Uri kundeba cyangwa? Ntabwo ngiye nakubonye, ntabwo nakubonye pe. Wamboye. Ariko njyewe muramvutse uburenganzira nk'umurezi wanyu. Gute se? Yego, ndabyumva, muri abana. Ariko ntabwo ushaka amafaranga ababyeyi bacu bagura. Ariko amafaranga buriye ni iki cyo kuza mu cyumba iwawe? Urapfa utarishaka amafaranga. Bihuriye he no kuza? Yewe, nakubwiye mpamagare. Ariko si ujya Mpamagare nkwereke. ujya guhamagara ni Nakubwiye ati muhaye last one. Nyine. Next ninza uzahita wibwira icyo gukora. Nyine. Yego cyangwa oya. Nta nyine nshaka mu Ujya guhamagara ni Nta nyine nshaka mu buzima bwawe. Nahamagara daddy nkakwereka icyo mbasha. Ariko uwo isiko ninde ubundi? Yeah, inde? Ubu isiko nyine ukubyara, ariko mu Kinyarwanda. Ah, ah, Ahubwo not sinakirwa. Isiko. Isiko, that means what? Isiko bivuze Isiko, ah ah, ntabyo bivuze. Okay, papa kubyara. Ndahamagara. Papa. Papa uramuzi? Daddy. Yeah. Ye. Uramuzi wowe? Ntabwo muzi hano, mbona abasaza benshi b'inda bahaza. Ukamumenya ari uko uri ahantu hangana uku nguku. Ariko Hangana uku utabasha no kuvuga ngo oui, cyangwa utabasha no kuvuga ngo Ariko biti. ariko Ah ah, ndakubwiye ati next week nzagaruka hano, wowe animateur, wowe. Ariko Wowe animateur, uri kumvugiramo, ningaruka uzahita umenya iki. Urumva njyewe icyo mba nshaka kuvuga, reka mvugire hasi wenda kugira ngo tugendane. Aha. Sibyo se? Nk'abana mwe, njyewe mfite umuryango. Umuryango wa sari uwishe, twawishe se? Ntabwo aricyo kibazo. Umuryango wawe urahari, natwe iwacu urahari, natwe dufite umuryango. Ntabwo aricyo kibazo. Iri shuri mwigamo, genda umukozi, mba naje gushaka iki? Yes, uri umukozi, yego. Uba ugomba rero gukora icyo tugutegetse, uri kumva? Ntabwo ndi umukozi. Uri kumva cyangwa ntabwo wumva? Tubanze tugufungure mu matwi yawe wumve. Amatwi yawe wavuniyemo ibiki? Ntacyo, nta kintu kirimo. Okay. Ariko Nakubwiye ati uri kumvugiramo ubundi? Oya, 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 oya. Mpite nkwereka icyo mbashije. Agenda ngenda. Okay, nakubwiye ngo mvuga make mu busaza. Ningaruka uzahite umenya icyo gukora. Ariko wenda nugaruka wenda ariko si ariko jyewe banza mfite umudayimoni w'umukecuru. Abana bavutse ejo, ariko he jyewe, ah, oya, ntabwo byakunda.